Mama utananutse na mumenye wetu wa mumenye mama utananutse wirabura oh wow mbaye na marinette kwa ngo je sina mumenye wa mumenye na aya kama mu kingereza musuze aya twa musuye ndo kwa mara mukije yeto amura mukije kandi nazi kinyamurenge nuko azayigije aho ari aho ari Kwetu Talanta TV home of talents. Ya turabakire kandi mu kiganiro cya Kwetu Talanta Show, we are back. Turagarutse kandi ariko muri uyu mwanya kugira ngo dutangire tugiye kubanza gusenga. Harya ni njugezweho ni wowe ugezweho. Ha kwirinda gakwa. Ubushize ni wowe wasenze. Okay. Ni njugiye gusenga. Reka dufate umwanya mutoya iminota mike ya neza nk'aya masengesho yo kujya twama dusenga. Mana yacu turagushimiye kwa abanye natwe. Tugushimiye yuko ugiye kubana natwe muri uyu mwanya. Izina rya rihabwa icubahiro mu bintu byose turiweze gukora ahantu. Kandi mwama amahoro gushaka kwa bari ko kuba n'abantu bose bari bube barimo kutwumva mwami bafashwe nawe kandi kutuse twize kubikoze mu izina rya Yesu amen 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 okay nakumva bipe amasengesho oya nda amasengesho bazavuga ngo tamasengesho mato aha baba umwanya muto wo gusenga ariko ndi aba amasengesho matoyi umwanya muto iyo niwe bayita bipe uzosoma bibiliya tamasengesho mato aha ahubwo aba umwanya muto w'amasengesho sawa karibu Twongeye kuba ikaze kuri screen zanyu abakurikiye Kwetu Talanta Show. Show mugezweho na Kwetu Talanta TV aho iri sponsored cyangwa se ihabwa ariyo bita gute mu kinyamurenge sponsored mu kinyarwanda bazita gute. Niko gufashwa. Gufashwa. Abitera inkunga. Iterwa inkunga. Ana tize musariri. Abiterwa inkunga na Afro Media Live. Kongeye kuba ikaze tubabwira ko abatarakora subscribe bayikore kugira ngo babashe kureba ibiganiro tugenda tubagezaho uko bwije nuko bukeye dufite rero abatumirwa bamwe mu bo mugenda mudusaba cyangwa se abo mwifuza ko twabazanira abatumirwa tukaba twabazanya abatumirwa twabazanya otherwise waje wa watwitse wa jambo wa watwize kirombe cyanjye nigendera oya nuko ari wari kugaragara cyane yansungeho witeza n'inkongi ntabwo yateje inkongi gusa yatse ya nukwaka dufite umutumirwa none ya umutumirwa benshi mwagiye mudusaba kandi umutumirwa navuga ko simushya kandi ntashaje simukuru kandi simuto Tu vois, mais n'y a pas de mouvement. Tu vois, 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 turagarutse kandi nyuma ya break uyu mushitsi nago muvugaho abantu bari hafi ya kamera uko zingana zose zibanze zimutungeho imwe ifate ku mutwe iyindi ifate mu ijosi iyindi ifate ku birombe nibarangiza abanze bamwerekane ya yaje bamwerekane umutumirwa w'uyu munsi dufite umushyitsi benshi mwadusabye requests zari nyinshi tumubageraho turabimugezaho uko mumukeneye akaba yaje kubitaba tugwaye karibu cyane mademoiselle wow karibu cyane cyane nzi gifaransa mademoiselle ati mademoiselle mademoiselle nagari mademoiselle kandi sina mademoiselle ni madame madame si madame mademoiselle ni mademoiselle mademoiselle
Tugwekaze muri studio za Kwetu Talanta Show TV. Ni ikiganiro gitegurwa kugira ngo aba gospel artist babashe kuzamura impano zabo kandi impano zigeze zitandukanye. Nawe mfite amakuru yuko uri umunyempano. Wow. Umunyempano kandi impano ze zaramenyekanye ngo irahanze barazizi. Simuno gusa ngo nirahanze barazizi. Ukwiye mvuze ngo hanze ni he? Ni hiya nyanja uzawumva vuba. Ba arazwi nitwe tumuzanye gusa nuko tutanamuzi neza ariko bazarema ngo zaramenyekanye zaramenyekanye. Baramenye nibyo zatumye gaba. Zaramenyekanye ko Mignoni azwi kandi none twe tumuhamagara n'iyo twatwakira makuru nyuma none ngo nabandi bari bazi ko tutamuzi babimenye. Otherwise winjiye mu hano mbwiye na Dine yuko yambaye neza ariko kuri wowe ni igihuha. Igihuha wambaye neza cyane uri smart karibu kwetu sana kano gashabarani aye no kanziregera yena shiti yanjye nuko yaje gusura n'umuntu waje gusura aza akora muri ya myenda yiwe isanzwe mizima yarangiza akaza gusura no iya kurusha nawe nti bari kuba abari ibindi bindi nyo tugwe kaza muri studio za Kwetu Talanta Show. Ni show itegurwa kugira ngo abanyempano bayizamukire nkuko yamaze kubikubwira cyangwa se tubashe guteza imbere umwuga mukora. Hari abantu baba bazwi cyangwa se bakundwa ariko bataramenyekana ku rwego bifuza. Rero hano tubafasha kugira ngo mubashe kugira ngo mugeze ibikorwa byanyu ku bantu hari hanze n'abatari babaze babamenye. Rero tugwaye ikaze muri studio zacu turagira ngo utubwire Mignoni ni umuntu ki, Mignoni ninde, ushobora kuba wanyicaranye n'umukanishi cyangwa se n'umutwazi w'ibintu n'abantu cyangwa se n'umudokiteri ntabizi cyangwa n'umuhanzi ku giti cye wabimenya ubwo nagira ngo witamburishe uvuge Mignoni ninde turi kumwe nawe uyu munsi wa none. Murakoze. Mignoni ni umuramyi. Amazina yanjye yombi nitwa Mutoni Mignoni then ndi umuramyi. Icyongeyeho gikomeye ndi umumama mfite umwana umwe w'umuhungu n'umugabo umwe. Icyongeyeho gikomeye giriya manane ndumva ari ibyo ngibyo. Ariko mu kigaragara arasa nkaho ntabwo yahozeho ubundi yumva tuzinanga Umutoni Uwase Gihozo ariko nk'iyo wumvishe aza nyirahogoza nyarimugwa nyarukundo nagotomera umwambo ko abantu bahozeho cyangwa se imyaka yabo iri hejuru ya 30 ariko abona ko akiri umwana muto mu bigaragara Mignoni umuntu ariko ikibazo gacyakubwa n'abagore bose imyaka yabo is just a number. Ushobora kuvuga 12 kandi agastayinga there for almost 12 years. Ni uyiyo. Afite 12. Ngende mu kinyejana umese wambare wambaje mu kinyejana cya kangahe. Ugeze. Njyewe njye ubwanjye ndeba aha ngaha. Ndi mu kinyejana. Ikinyejana. Ubwanjye ikoto. Ikinyejana cya 16. Ubwo mfite 16 kandi ejo bundi. Eritse ne mu dimu wanjye yaje mu anniversaire yanjye kandi simfite kuhava paka imyaka 10 ishize. No more asking question ku bantu mumenye ko mfite imyaka 10. Ngo abantu bayobora imyaka yabo hari nabandi batuye muri Kenya ba muri Ethiopia. Ethiopia bageze muri 2011 abandi none ni babagende. Kandi koko muri Ethiopia ndashaka kujya yo vubanga kujya nzaje muri 2011. Nusha kuzo nzaje ku kuro bya. Muri almost 6 cyangwa 8 years. Mwe. Ngoro none karibu cyane ino muri utubwiye ko uri umumama ufite abana bangahe? Ufite umwana umwe n'abagabo bangahe? Umwe. Uvuga ntigeze tugira umubare w'abagabo. Ni mama umwana umwe yakundesha ufite abagabo batatu cyangwa bane? Oya nawe urakabije umwana umwe ntiyovuga ku bagabo batatu. Usanga hari n'abarenti shopping tugibyagiye minye tubaye ikaze ukaba ari agaciro kugira ngo tuguhereze warm up wiyumve ko uri mu rugo wisange ntiwikomeze hano ni ubuzima busanzwe ubu tuba tugiye kuganira vie privée yawe ariko tutayinjiramo cyane nk'uko twinjira mu buzima bwawe bwa Gikristo. Hano niyo papa si iki kiganiro
kugira ngo tuganire nabo abantu ku ijambo ry'Imana, tuganire nabo biciye mu ndirimbo, tuganire nabo biciye mu buzima bwabo cyangwa se experience yabo mu myaka bamaze bazi bafite agakiza cyangwa se bazi ijambo ry'Imana. Rero ngiye guhabwa ikazi hano ndagira ngo mbere yuko tugira ikindi dushyiraho atubwiye ko ari umuramyi kandi umuramyi ngiye ndabizwe ntaga dudi inkweto aba ari umuntu vocalist voko mu buryo yaje ngaho rero sheganya umuhogo turagize twumve ga experience yawe imwe cyangwa zibiri uyobwe n'umuntu fiti twaze ibintu n'abantu twavuze. Wow, wow. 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 Mbonye karumva ahari n'abantu bose bari kumva. Iyi ndirimbo arasubira arayiremye kandi. Eh? Arayiremye neza kandi. Urasubira. Iyi ndirimbo ni iri muri album ya Mbonye. Yeah. Muri album muri first cyangwa muri second. Title yayo ni iyi. Mfite impamvu ndagira ngo. Ubona ifite impamvu. Hey, by the way, yeah, I'm Hamba Ho. I'm Hamba. Money talks. Yeah, uyu mumama ari so talented kandi muramwumvishe akoze kantu ngo wankomereje ukuntu waruze. Ucitse intege. Wumvishe gusenga kijuri yanjye. Aho.
aho nyine yarageze nimo je nari ntangiriye aho ahubwo ngiye numvisha ukunda ari imi ndirimbo yambonye numva yo rimi ndirimbo yambonye yuko meno no je ndabonye aha nga dukora fundraising itike azogenda basorane album ya gatatu kuko mbonye aso indirimbo azamera nka nka episode yarangiye akaza kudukomererezaho indirimbo zose zimera ngaho zigifite amakuru inyuma ahize ayandi makuru akaza gakomeza aho yarageze ahandi none ko ndumva ho hari indirimbo yambonye indi uzukora nayo uzi ukunda wabuzi cyangwa sukunda zose ndazikunda ariko ni Yesu kumfasha iyo ushaka iri hafi iyo uhaye ubona mu mawazo iri hafi hari umwandiko hari baho hari kandirimbe amaraso ubwiza n'ubumana yaguhamagaye nitangaje uriya ku muntu ubona akora ibintu birenga expectations zawe ntukaze umubona nkahariwe uzu mubwira ngo iyakubashishije gukora ibyo niyirenze wowe honti ayiwe tubashije kandi ntushoboye arakandi bari mu kuvuga ngo reka duhagurutse ngo umukozi w'Imana ngo ukomeye none ndi mugabo yarabikosoye aravuga ngo reka ngo se tuvuga ngo reka duhagurutse ngo umukozi w'Imana ikomeye none ndi tuvuga ngo umukozi w'Imana ukomeye ngo tuvuge ngo umukozi w'Imana ikomeye exactly kuko kankubwiye ntago ibintu byinshi dukora mu buzima bwacu cyangwa se ibintu bijyanye no kuvuga ngo tugiye kurebera muri Christian life ibintu byose wakora ari ukuririmba ari ukubwiriza ari iki umuntu muvuga bitwe ndavuze ngo
ngo nta numuririmbye buze ngo nta bari ngewe ahubwe izina ryawe ishigwe hejo izina ry'Imana ryo rishigwe hejo kuko tuvuze ngo ni minyoni wabikoze minyoni ni nk'umuserebanya cangwa se nika gapapuro cangwa ni use ni giporoporo uzi kwako cyabike nakuriye ariko izina ry'Imana riri muri we ishirwe hejuru iteka ryose Imana iguha umugisha kuko uraririmba imitima ya benshi kumva hari umuntu uzuririmba kumva ko umutima wawe ugize nk'ukuntu uhinduka muri buno buzima ngiye kukubaza ikibazo kimwe cya mbere kubaza kigira giti uraririmba wavuze ko uri umumama cyangwa se uri umubyeyi buriya tugendeye kuri experience y'abatubyaye kwese dufite ababyeyi umuntu agira se na nyina cyangwa se n'utabafite ariko ubona nuko abandi bantu babayeho tuzi ko ababyeyi bagira akazi gakomeye kuko navuga ko ngiyewe aho ngeza aya masaha mama ni unzi kuruta uko papa nzi kuko usigye papa yamenye kumenya ngo twariye baryamye bari mu nzu bose nta kandi kaza amenya ariko mama zanandeba na hano akamubona ikica gukomerekeje kuko ni wa mubyeyi uhora urebera umwana we ni nkuko umwami Yesu nakomeza kurebera mbese intama ziwe none se wowe ufite umwana ufite umutwaro ugomba kwita ufite urugo n'inshingano navuga ko ari inshingano nini n'umurimo w'Imana kandi koko ntago ngiye gusa nkuko uri kugaragara ntago utangiye kuririmba none cyangwa ejo hashize uri ko umuntu utinze ino aranyumvishe se sinavuze imyaka yiwe navuze imyaka yo kuririmba yahozeho kandi arasa nkaho ino myaka yo kuririmba ayifitemo experience wabifatanyije gute n'umuryango kuko hari abakobwa benshi bashakwa nawe urabazi cyangwa se zimwe mu nshuti zawe zishakwa ari bo abakobwa bajya kuri stage bakaririmba ukabona ko ubwiza bw'Imana bugaruka ariko mama aragushakwa nimba ari ngo bashaka abagabo babirangiriye aho nimba wangu we bage kuri stage abatipe babone bakora igikwe basoreje aho ngaho niki cyagutumye ukomeza muri uyu murimo ukomeje tugako ngo yabigoye ngo usarire ngo kubyara umwana ngo ukamurera ukwishingano n'inshi ngo kandi umugabo ngo azamaze aho wowe babashijwe niki ya murakoze cyane icyo ni kibazo abantu benshi bakunda kwibazaho wenda simwe rwe gusa n'abandi bantu nyine bajya babyibazaho ukuntu umuntu ashobora gukora umurimo w'Imana cyane cyane kuririmba afite inshingano z'urugo ya nyine biragoye ariko bigoye ku muntu utabyumva nanone ariko iyo ikintu cyatumye noroherwa cyane nkakomeza uno murimo ni ibintu bibiri ikintu cya mbere cyamfashije nuko kwanza mbikunda uburyo uzareba ikintu ukunda ugishakira umwanya byanga byakunda ariko ikintu nyine udakunda utiyumvamo ni hahandi uzuzana impamvu ariko ikintu kiri ku mutima wawe umva kiri muri wowe uko byagenda kose uri sacrifice ugashaka umwanya wacyo kandi ukaboneka kandi ntibyice na za gahunda zindi wari gukora ico ni kimwe cyamfashije cya kabiri nafashijwe n'umutware wanjye wenda nubwo atarana ko nawe ndamushimiye wenda azabireba kubera ko ajya mfasha cyane ajya makuraje mbese ntekereza ko bimwe bijya bica intege mu baririmbyi ni ukuba hari igihe ujya ushaka umugabo utabyumva ugashaka nyine wajya nko mu bintu byo kuririmba akakubwira ati ukuraje aho utamisha amahuzi y'umwana ugasanga kuraje aho utaramesera nyine akaguca intege gutyo kandi wenda wabikoze ariko nyine agashaka impamvu akabona ko nyine utakiri muri ico kigero ndabwira ngo la crete ntiri ku murongo mbese nyine agashaka impamvu nyinshi ya kare byabana ko wari urundi urugero wagezemo ko nyine utaragira cyane cyane nkunda kubimubwira nyine iyo ndimo ndamushimira ko ajya mfasha ntarashakwa nyine ntarakora ubukwe najyaga nsenga Imana ngo Imana izampe umugabo w'umucuranzi natari umucuranzi zaba ari umuririmbyi ibyo bintu bibiri niko nyine najyaga nsaba Imana cyase ntarubwo yasengera n'umugore we bazashaka niyo makuru mfite makuru ni kure mu nda y'isi nuko cyase batajya sengera n'umugore we nizo gahunda nafite usanga ko gusa afite proje ariko wenda umbaza iyo proje ni ukumuyobora ahubwo mwege muze mubasengera bazazi uko mushaka twebwe turashaka abo dushaka nawe se murongo none najyaga mbisengera rero
kako najyaga mbona ninshakwa n'umugabo udakora ibyo bintu byombi bizangora kuba nzakomeza umusiki wanjye kwera ko ufite umugabo w'umucuranzi ibyo ari byo byose nta kuntu yaguca intege nawe ababyumva ushatse umugabo w'umuririmbyi nawe nta kuntu yaguca intege nawe arabyumva abimo byo ngibyo byombi noneho nyine imana yo ntago igizgendera ku kumaranga mutima y'umuntu ireba maranga mutima ya mugecha mugiye nyacu kandi akazira cagiye nyine umukeneye agahura n'ibyifuzo byawe kandi ba oya agakore komeje no vuga menshi gakomeza umurimo ya uburyo utabitekereza uburyo utabitekerezaga mu byukuri niko nundi wese yabitekereza avuga tu ushatse niburi umukobwa w'umuririmbyi ugashaka umugabo w'umucuranzi ntuzo uzokomeza byanga byakuna ushaka umuririmbyi bizabiza kurushaho ariko nje nta gacuranga nta ndwa ari umuririmbyi ariko mbese ajye makuraje kurutwabo bari kumpa kuraje kurutko nari gushaka umucuranzi kamukuraje kurutko nyine nkabishimira imana cyane ajye makuraje birenze iyo nkiyo mfite gahunda ijyanye n'ibintu byo kuririmba ashaka kumbwira genda ibindi ndabikora ariko uve hano hantu genda ukora umurimo w'Imana mbese ibyo bintu byamaye kuraje cyane turagushimira cyane umugabo wa Minyoni aho hose Imana igumugisha kuko ibyo ukora wenda ni ubibona ariko niri mwijuru irabibona kandi izabiguhembera abandi babyumvireho kuko nta kigero cyo gukorera Imana cyane cyane bijyanye no kuririmba nta myaka wavuga ngo yabisize ya iyo bavuze imyaka urumva ko iyo umuntu akirumva ngo yatabivamo cyangwa se nanashwaga yanashaka katabivamo ibintu nk'ibyo ngibyo ariko iteka ryose kuba ubikora ubikunda kandi ukabikora ari n'umurimo wahamagariwe Imana igikwambika imbaraga ufashishe ukomeze Okay no ngai tubwire izina ry'umwana wawe. Umwana wanje yitwa Sana Jasper. Wari wa musizi. Nani bagiye Sana Jasper. Wow. Karibu cyane tukomeza gushimia na Eritie hariya yindirimba arazicuranze na bamera ko wahuririmbira hari inyuma. Kandi Eritie gusa nawe ubahwe muri iyi minsi. Yarambwiye nyine ku makuru nakuye mu nda y'isi ariko nyari wiyangije. Yarambwiye ngo iyo muri rinje ari imje neza. Ngo nawaza ngo ari kyajereje muzamasinzira. Akaba akubita igitosi. Arantu yageze. Eritie turagusuje cyane abatamuzi ni umusore muremure cyane. Cyane niyo muntu nzangira ngo nikabona imvura yo yibwiye ngo reka canguzoze muri makara gusumba oya kandi cyane sinavuze ngo jahanzwe sa Minyoni sinza ntu Minyoni yamugiye niba jahanzwe Minyoni sinza ntumugiye okay karibu kandi usubiye kandi kugaruka mu mwanya hari urakijijwe urumuramyi kandi hari indirimbo ubwoko bw'indirimbo ukunda mu muziki so nk'abanyamuziki mubwira ubwoko bw'indirimbo hari indirimbo ukunda rap R&B kushibi izindi umva iyo ukuririmba uri none mu mwanya wawe njya cyangwa nda slow slow mbese indirimbo zose zo kuramya n'izindi ariyo mahimbari uzureberaho mu ndirimbo za slow ukunda ku isi yose cyangwa muri Kenya ya muri Kenya ariyo bita mu mazi magari muri East Africa si muri East Africa aje niko yabita nyine tubwire neza mu mazi magari mu biyaga nakubwiye ngo ibyo bintu mu biyaga bigari it mean muri Africa ariko ni mu mazi magari oya ni mu biyaga bigari nyamuneka ari biyaga se yabamo mabuye rata na amazi biyaga bigari na amazi magari ya muri Africa cyangwa mu mazi muri East Africa ahanga hafi tu turimi abe no muri rimwe rwa cyangwa muri rimwe rw'abanyamahanga ya muri Afrika no muri Amerika rushaka kubakore nakibazo by'amazi magari ndu muhanzu umwe ajya mfasha cyane no muri no minsi ari kumfasha itwa Naomi Ren aba kuhe mugabane muri Amerika wa muri Amerika noneho karagufasha kandi ntabwiriza hari indirimba hakora iyo ngayiririmbe Great is your faithfulness to me. Great is your faithfulness to me. From the rising
Jesus, my anchor to the ground, my hope and firm foundation. He never let me down. I put my faith in Jesus, my anchor to the ground. Mama utananutse na mumenye wetu wa mumenye mama utananutse wiragura oh wow mbaye na marinette kwa hiyo ndio sina mumenye wa mumenye na akaka mu kingereza musuze eh twa musuye ndo kwa mara mukije twa mara mukije kandi nazi kinyamurenga nuko azayiga aho ari hose yo twumva mu byo gumuka oya kara twumva mu byo connections umuka gutya ni zaho zaziva muri cha mukitariya rega makizana mucongereza kandi bakumvikana ni ibintu byoroshye cyane mujanye numuka ntakugora cyane rwose ah watangiye ryari kuririmba by professional by professional abantu ngabo satanya nari ngi umwana n'imyaka itandatu ibi bibazo rwose byo kutubwira ngo mwari bukira abana none reka dutangirire aho watangiriye utangiye kuvuga ngo mbaye muhanzi bakazari guhamagaruka ryemera natangiye muri 2015 wari ufite imyaka ingahe icyo gihe 2015 sikambare cyangwa nuko yishe oya oya hishe kwen cut iyo myaka ivugiye behind the scene ya itinye oya oya sinayitinye ariyo turi muri 2021 kuko turayijabuka ko tuzoyijabuka ejo bwo nari mfite ingahe icyo gihe cyangwa umfite ingahe nari mfite ingahe icyo gihe ntangiye kuririmba wamaze icyo gihe aba bara bafata karikira tisa ariko wowe wivugire 2015 nari mfite imyaka 16 n'umwana mutoya oh my god amba bare kumwita umwana ntangiye kurimba taravuga ariko ngiye mise nkora calculation kureba aka kanya Charles uramuta kandi na mugore ujyana n'umwana ugira imana iguhe umugisha watangiye ufite imyaka 16 ku myaka 16 ni imyaka y'ubadoresa ni imyaka igoye kugira ngo umuntu abe yafata inzira yo kuvuga ngo akorere imana cyangwa asaba ari umuhanzi ibyo ni ibihe ku muntu wari wese wabukuza aka kanya azi imyaka 16 kivuze kuko ni ya myaka y'ubuyobe hejuru y'ubuyobe hasi y'ubuyobe ni ya myaka abantu bose baroheramo kubera ko nibwo abamwe batangira amasegonderi abandi aribwo bakigezamo hagati ukumva ubuzima buragowe wabashijwe n'iki kugira ngo kuri imyaka 16 ufate inzira yo kuvuga ngo ugiye gutangira kuririmba indirimbo z'Imana kandi mu bigaragara cyangwa se mu byinyo munze kubona iyo umuntu avuze ngo afashe diversion yo kuvuga ngo yinjiye mu bintu bya praise and worship cyangwa se gospel music hari ibyo areka hari abareka hari ibyo asiga hari ibyo yibuza hari n'abakomezanya nabo yeah afashijwemo n'iki nibyo nahereho kare mvuga ikintu kikurimo cyangwa ikintu ukunda ntaguza urwana naco cya mbere nabashijwe n'Imana niyo yamfashije kwa kiyata Imana ngiye bwanje ntago nari kubyishoboza ariko Imana ico gihe muri 2015 yaramfashije anyobora injyana mu nzira yayo nanjye ndayikurikira cyane Niyo nyine n'uno nta ushake bw'umuntu burimo ahabwo avuze ko Imana nabwo habe nawe n'ubushake bwa nibuke cyane ni Imana gusa niyo yonyine wow iyo ni itangazo ku bantu bikoresha mu bintu bijyanye n'Imana mutegereze umuhamagaro w'Imana ubeho wow aha turakomeje n'ubundi warakijijwe hari n'izindi ndirimbo uguma kuririmba niyo ndirimbo usa nkaho wumvishe bwa mbere ikagukoraho mu ndirimbo uvuga ngo hari umunsi nari ngiye urabiza hari umunsi umuntu agira mu mugamwe ni warimye muri ya ndirimbo z'agakiza ni mari zo kugira gute ngo umunsi ngo nibuka umunsi mwiza nashutina ingana wewe nashutina
feet, yeah, looking up and Dagushima, Yesu. Umuramyi w'ibihe birebire so nawe aho ari hose Imana imuha umugisha kandi kuba ahesheje umugisha abantu barimo kutwumva muri uyu mwanya be blessed Imana iguha umugisha wow noneho ngere nabuze icyo mvuga tugaruke nyuma ya break byandenze ndajya mu manzi mfata amazi break ni mfata amazi ndagaruka kuko mfite icyaka sinabishobora turagarutse kandi muri wa mwanya mwiza w'ibibazo ku mwandiko ibibazo ku ndirimbo ibibazo ku mwandiko ibibazo ibibazo ku muhanzi ku muhanzi abe nandi ibibazo ufite kuri minyoni byose dufite kubibaza kugira ngo tubakubere turahakubera kugira ngo tudabasha kushobwe tukuvugire kuko mwaradutumye natwe turatumika minyoni tugarutse ku kibazo kigira gite uyu munsi uhawe ya kugira ngo uhindure itegeko rimwe mu mategeko Imana yashyize ngo uhindure iyi ikinyana washe gutwika katayazi ntukabeshyere abandi ukagenda kuri WhatsApp mu materaniro kuri Kigali gikutwe munini cyane kurusha kumukiba nayarimu komeze hasi itegeko nahindura nirira rivuga ngo ukunde mugenzi wawe nkuko wikunda kwa korera goye cyane nyamara uriya mu buzima ikintu nasha nkuko wakunda ko ukwambara umwenda mushya nawe uzi umenya agaciro ko kubona undi muntu nta mwenda afite ya ariko iryo tegeko ryose uko rivuga iryo rivuga yuko mukunda uko bikunda uneza exactly ni mbage cyuko yogoshije abone iyi nuzira kubere yizira kubere nanje uwo mbaye faranga uwo mbi faranga ngende naje nyogoshije nibwo umukunze kuko bikunze ya kandi niba nge wenda ngo muri shopping gushaka umwenda ngomba gushaka undi muntu abiri ya naje ukamba none gaguhera kuberaga na gatanu zogaruka hano uzoza namasinzi iyo twebuga yari vuze kubera ko rigoye yari nagoye cyane yagoye cyane yagoye ya kubera ko turi muri scandi kuba kugwana perfection kugenda tujya dushaka kujya muri perfection so byose bikunda kubagura ngo tuzigire umva katubigize cyanyukije unyukije umugabo bigeze kuvuga ngo nimba urupfu ruba muri piscine ngo ngo gente ruzigira rubona ngo abandi bazoza baja muri piscine ngo name twari ndobo yaje cyangwa ibase ngo nicare ngo nitarure rara ku mbese cere ku ngombe ya piscine namara sagera gutya zayimena ngo tuzi Manzo kwanza ubwire ijambo muri bibiliya rigukomeza riguhimbaraga
bikwereka ko nyuma y'ubuzima hari ubundi bwiza cyangwa se nyuma y'ibibazo hari ibisubizo nyuma y'ingorane hari umunezero mbese ijambo risoma rikagufasha niriye ijambo ryari umfasha cyane muri Bible ni Psalm 23 rivuga gute avuga ngo witeka no mwungere wange sinzakena naona nyira mu gikombe cy'ucucupfu sinza Tukufu ni wako
ebona sifani zako ebona eshimani zako ebona utukufu ni wako Asante milele na milele Nitaimbe Asante milele na milele Zina baita kuta kuni YouTube Asante bana Zina ya YouTube, zina ya we Minyoni mutoni Passwordi Ok Turashimye cyane aho none ubwiye guhita uyitura mu kintu muzo mu kintu ndagushimiye kuko watwitabye ngira ngo nasoze n'ikiganiro sure kuko hari abantu benshi uhamagara kugira impamvu z'umwanya z'uko batuye kure iki n'iki ariko kubabashe kwitaba Imana kumugisha ndagushimiye kuba waje hano ukahesha umugisha imitima y'abari hari hanze data wo mu ijuru ukorera niwe uzaguhemba kwebwe tugize ngo tuguhembe ntabwo twamara inyota yawe ariko we niwe uzi ibyo umutima wawe ukeneye kandi n'ibyo wifuza izabigukorere itagabanyijeho na kimwe impano yawe ufite reka abantu benshi bazakizwe bumvishe zino ndirimbo turabasaba kugira ngo mugende kuri YouTube channel yiwe ukore subscribe kugira ngo ubashe kubona indirimbo agenda bagezaho amazina ni products abageza natwe tutibagiye kubibutsa ko iyi nayo mugomba gukora subscribe kugira ngo mubashe kubona ibiganiro tugenda tubagezaho bya buri munsi comment zanyu ni ingirakamaro kugira ngo tubashe kumenya uko ikiganiro tugitwara aho mubona tutagenda neza ni byiza ko mwandika mu comment ugomba kugenderwa tukabikora cyangwa se undi muhanzi mwamwifuza ko twabazanira nawe mukatuma kwandikira tukamuzana kugira ngo abashe kubashimira Nari kumwe na Dine na Chalo na Chalo ndabashimiye kwa mwaba yatwa mu kiganiro kandi dukomeza no kubashimira cyane afite n'indirimbo nshasha arimo gukora muri iyi minsi niyo mpamvu ku bantu babo badusabye twatsinze kumuzana abantu bashaka na kahiti bazamubwire niba ashake bagaragara mu bamanitse amaboko gusa dufite bahereye kuri wowe njye nasabye password sawa Imana ibamugisha cyane murakoze murakarama Kwetu Talanta TV, home of talents.